Umuntu azamo n'amazi yo kunywa byihuse. Umutwe, mbona nashonje. Kasha abakozi bo mu rugo twaragowe. Niyo abona nari mfite nk'umwana cyangwa n'umugabo anyegereye, abanyitayeho. Mabuja. Inzara iranyishe we. None igifu numva gitangiye kunyirya. Oh. Igifu kiranyishe we. Urimo uranyabiza, umunyabiza umpamagaye. Mabuja. Genda, njye mfitanye gahunda nawe. Yego. Uri kwayura. Mbwira si ibyo umbwira nigendere. Mabuja, ngwino nkubwire. Mva imbere, mbwirira hano. Nuko ngirire impuhwe, inzara iranyishe. Mugirire impuhwe, inzara irakwishe. Nyine urumva n'igifu kirimo kirambye, ariko nashonje. Yaba cyari kikwishe nkagukira kuntera isesemi. Mabuja, wajya ugira n'ubumuntu byibuze. Urashaka ibiryo? Wabyuza se ukajya gutora utwo dusizara mu isafuriya? Funga umwuka, wagira ngo ntabwo ujya wiborosa. Mu nda harimo harambya kubera n'inzara. Mbega umumabuja we, amunaga mu mazi. Urenda ukomanga, siko ntabasha no kubyuka ahangaha. Mbasha kubyuka pe. Yewe rega turi hano. Ntabwo mbasha kubyuka, ngwino. Karibu. Karibu. Mwiriwe. Mwiriwe neza. Yezu akuzwe ma. Komera cyane. Ndumva ufite n'akarira ariko. Narembye pe. Pole sana. Urumva usa uri koroherwa? Urebye rwose meze nabi. Nyota. Hano shamana hari umumawuja mana. Uzi ko namusabye n'amazi yo kunywa akayanyima. Mva, mbese ntabwo wabyumva. Noneho ndanashoje. Ndabihagarara nkazengerezwa. Sha mwana. Harimo n'inzara. None ntabwo akugaburira. Ibyo ni amateka wa muntu, sinakubwira ngo ameze gute. Ngo ninjye kubyitekera, ngo ninkore iki? Shamana. Ko se ubundi ko warembeye hano, kandi amakuru atubwira yuko ari we wakugiriye nabi. Uriya bundi hano urabona uzahakirira koko? Juru. Nyamara iyo ubitekerezaho, bazi ukaza ukarwarira kwawe ntibyari bworohe. Hose shawo nagezweho n'iki? Urabona nagezweho n'iki koko? Ubu ngubu ntabwo njyewe nashobora kugutwara njyenyine, ariko se umuntu yohereje moto buriya ntiyakugezeyo. Shawo wamumbyaye nkajya guhura na mwene mama, kuko rwose n'umuwinyishe n'inzara irimo. Ari kunywa imiti ikangirira nabi, namusaba igikoma akanzanira amazi. Uriya nyine aba ari kongeramo n'ibindi reka. None nawe rero uzahawe. Reka rero ndamubwira. Gase nta nimero yo kuri botike se wama ngo twishyure basi bakuzanire n'akaji. Ntiyagusigira, uraza kugerageza ubahamagare. Nagushyiriye kuri mama. Gira nimero yawe. Ntayo wibuka se mbona? Reka nyirebere muri telefone. Shana uramukumbaniye ibintu uzamubwira ko mushaka. Yewe ndamubwira ntariwe. Ubu rwose ndamukeneye. Nawe ariko ntabwo yorohewe. Agahinja ke kararwaye. Kararwaye n'itemu wakumva ko yagiye mu bitaro. Rero amafaranga yageze kuri momo, sibyo? Yego. Yego. Uze kugerageza uriho akantu ugura, ariko tekereza ukuntu uva hano. Juru rero umuntu wakugiriye nabi iyo muri kumwe ahora yongeramo n'ibindi. Numara byaba byiza naza kuvugana nawe turebe ukuntu twagukura aha ngaha, sibyo? Tuzafatanya tukurwaze, numva aribyo byaba byiza. Amafaranga rero ndakeka yamaze kugera kuri momo yawe. Yego. Uze kureba ukuntu utuma akaji bakakuzanira nta kibazo. Ariko nyine umbwirire niko mushaka. Ndamubwira ntariwe nawe arakumva kandi araza yihuta gutabara. Murakoze. Sawa. Sore kumva umeze ute none? Ufite imbeho nyinshi cyane. Mbona runo rugore urukwishe we. Ni abasatani kuva kutwara kugeza ku mutwe we. Naragwize ndakubura. Nyine ndakubura pe. Mu nda haranyishe ngira n'umuntu. Mana yanjye nta muntu sinzi ukuntu aremye pe. Afite umutima ntazi uwo ari we. Nanjye umwana amaze iminsi arwaye. Niyo mpamvu nabonye ukuntu nza kugenda. Noneho ikintu cyitwa inzara igiye kunyicira. Inzara yonyine igiye kunyica wenyine. Ariko se ubundi cyagiye mba naragucyuye. Ntabwo numva naragusize ahantu. Ko ndabona ni nko kuba kwa satani pe. Igifu nacyo mba kimera nabi. Mbona upfuye kubera imiti nabwo nayiguriwe na bosi niwe wayinsigiye. Ubu nkavuga ati se aho ngaramye nkakora nk'imiti, nkavuga ati se nanywa imiti ntabuje azanyica. Urumva sha ndabona ahantu ari nko kwa satani kabisa. Shawe nta makuru ufite Winnie. Aha hari mabuja. Buriya umutima wari ufite bosi yansigiye imiti mva nkajya nyinywa nyikora n'akazi nkoropa. Reba kuri ariya makaro none ajya na wa mugongo yaciye shawini kurya bikananira hakaza ntukasha aha shabyihora. Sewe ari agiye mu kazi arataha cyangwa nawe ntabwo ataha. Shawa aba yigendeye nyine baraza kuza nuko ngo sinatetse. Mbese simfite ukuntu nakubwira. Ndabona cya gikora cyanyukije. Shanjira ntabwo uzi ukuntu ari umugome. Mbese sinzi kabisa. Ehe haraje. Shamana. Ako nka wa mukobwa we ubu ngendera mu rugo kubera iki? Ubu muri mu gatsiko muri kugambana. Ariko gasa ese mu rugo rwawe hari ibyo ndabinjyanye. Inzu yawe ndayishingaraza mukobwa. Muri mukaye niko juru. Muri mukaye kagambaniwe na mumwe. Si wowe mbaza? Ndi kukugambanira. Iki ndagikubita. Hanyuma Akira reka mbanze nkubita, nkubaze. akira, akira. Muri mu kahe kagambane we na murumuna wawe karibyo ndiho mvuga? Akuse mabuja, wajireka nta nubwo ushobora no kwihanganira umurwayi na gatoya. Umurwayi se uri igiki cyanjye ku buryo nkwihanganira? Wowe nagutwise amezi 9 ndakubyara kugira ngo nkwihanganire? Ngo noneho reba nk'ibintu wagira ngo nta bwenge ugira mu mutwe wawe, wagira ngo hari ibuye njya mbona Mabuja, wagira ngo- utongera kunkubita. Ngo utongera. Hanyuma iki wambaye ni cyane, iki wambaye ni cyane. Ntiwandetse ah. Iki nyine wambaye ni cyane ko ndiho nkubaza. Ndetse ntabwo byaba birunze hariya mu byo mesa nanjye nkifubira. Ukifu ni icyawe, ni icyawe, warakiguze. Simbona se ubundi rushaje. Umva rero nkubwire, ujye umenya amagambo uvuga n'ayo utavuga. Kandi ikindi, umuntu ntakabashyiremo ubutumwa ngo mwongeremo na ngenda. Turi kumvikana? Uyu ndi kubwira ntabwo ariwe tubana, we turabana. Ariko ni mukuru Uba wageze hano gute? Ni mukuru wanjye. Kuba ari mukuru Kandi uko wamumenyereye njye ntabwo ariko wamenye. Ayi none ndabyumva ni mukuru wawe. None. Ariko none se kuki uza mu rugo rwanjye utanga? Niko juru, ndakubaza. Ibyo rwose mabuja, ibyo wankoreye birahagije pe, sibyo? Mbabarira, mbabarira. Ibi ngibi biba birunze, nta nubwo nabona unabyambara. Ubu wajya mama. Hanyuma ntakiguhaye, wagitoye ntakiguhaye. Ese njye nari kwipfira ibintu birunze hariya? Ubundi wajya Ugapfa neza uruta abapfuye. Abapfuye ubarusha iki? Ubundi wajya ku mutima mubi. Umva rero nkubwire. Ubundi ndabona ntacyo. Wa mukobwa we, sohoka, sohoka ugende. Inzira yakuzanye urayizi, simbisubiremo. Nawe iriya myenda wayiteye ipasi nasize mu ntebe, wayiteye? Eh? Wayiteye? Hoya. Akusa ijuru ndetse uragira ngo nkugenze? Ari ntabwo uzi. Aho mba ntakoroheye, aho mba ntakoroheye nihe? Ntabwo nari nigendeye ngo wisanzure. Mbese ubu nimba imyenda nasize hari utayiteye ipasi, uri mu biki wicaye hano riga? Nugira n'umuntu Kuki? mu buzima bwawe nta na rimwe uzagira umuntu. Baby, nguno chérie. None se juru? Ahubwo uyu mwana we azakura ameze ate rero? Niba nyina ameze utya, umwana we azakura ameze ate? Yaba ari inshinzi ngo Twatangiye kunkubita kubera Utangiye ko abona kunkuta. mama wampondagura buri munsi. Utangiye kuntuka? Umwanya wose njye. Utangiye kuntuka, utangiye kuntukira mu rugo rwanjye. Utangiye kuntukira mu rugo Utagira ngo rwanjye. ni igihe uhora uhondagura buri munsi. Umva reka Uracyari nkubwire. mutoya. Aha. Umva reka nkubwire. Mabuja, wajya umenya ko uri gusaza. Mu rugo rwanjye ndakwiyamye. Wanjye urutuze. Wowe ushobora, wowe urinde wo kumbwira amagambo ushaka wiboneye. Wanjye. Nyine wowe urinde wo kumbwira amagambo ushaka Ntabwo wiboneye. wafashe. Sohoka. N'agatebo. Sohoka, soroka, ntaragira amagambo menshi mvugana nawe. Nibasohoka bagira Ariko ni ukuri, sohoka, sohoka, navuze ko sohoka. Mabuja, waretse bataguhondagura. Sohoka hanze. Yakora amabere. Sohoka hanze, ndakubwiye ngo sohoka, ndakubwiye ngo sohoka. Njye ntabwo nkukiza sha, za nkubise ni nyinshi. Ndavuze ngo sohoka, ndavuze ngo sohoka. Mabuja, waretse. Mvuze ngo iki? Waretse. Ntabwo uri kunyumva. Waretse. Ntabwo uri kunyumva. Ushobora kugukubitira mu Sohoka. Ubu ni mwihorere, mwihorere, mwihorere mwana, batanyima amafaranga yanjye. Wini, waretse. Wini, have, wini, have, have. Ndavuze ngo sohoka. Have, wini. Usohoka. Have muri. Hasi ndagukubita. Waretse bakagenda, waretse batazanyumva, wini, reka. Ndagukubita, sohoka, ndavuze ngo sohoka. Ushaka bakwice. Si wowe ndikubwira, si wowe ndikubwira. Mabuja, waretse, waretse batakwica. Ntabwo urasohoka, yego. Oya, ndakura. Wini, mureke, mureke. Ntabwo urasohoka. Wini. Rekura. Rekura, rekura mabuja, rekura, rekura. Ntabwo ari uwamuntuye. Have, wini, rekura, rekura, wini, rekura. Babanura mwete kunyicira, rekura. Wini, rekura. Iki gikorwa ndakora. Rekura, wini, rekura, rekura. Mabuja, baranyishe noneho. Sohoze neza. Wowe urinde wo kuza mu rugo rwanjye ugashaka Baranyishyuwe. Ugashaka no kuharwanira, nta n'isoni? Baranyishyuwe gatse. Urumva uri kwiyaminiya? Juru, haguruka musohokane, haguruka musohokane. Ndaca igiti, ndaca igiti, sinzi igiti. Se mabuja, nanjye ngiye kubigenderamo. Ndavuze ngo musohokane. Ubu nidutumye banyirukana ndetse kuko ndagiye he? Aka kaburi wari ufungiyemo se ni urugo? None se ubu ngubu uko bosi yajyaga nyishyurira neza, murabona? Ntabwo murasohoka. Mabuja, koko se ugiye kunkubita? Haguruka Juru, ntunkoreho, ntunkoreho, haguruka. Urumva? Juru. Wamenye. We, utankoraho. Ukamumenyera. Juru. Nk'ahantu ariko mugenda. Juru, mva nkubwire. Ndakumva rata. Haguruka. Urumva, none se amafaranga yanjye? Sinshaka kurwana namwe, nta nubwo nshaka gutongana namwe, haguruka. Nireba ibyo nkora utumye banyurwa. Mbabarira uhaguruke. Ntabwo uri kunyumva? Ikidebire. Ntabwo uri kumva Ikinyarwanda? Bose mabuja. Ikinyarwanda ntabwo uri Bose kucyumva? yavuze ngo azansange hano, ukaba uri gushaka Haguruka ujye kunyirukana. gutera amendi pasi. Inzara igiye kunyica pe! Ariko se telefone ya mabuja ni ibye? Reka nze mpamagare bosi. Ariko se ubu koko ndamubwira ngo ko nibyo yambwiye namukatiye nkamwangira ngo ntaranyitaba? Sinzi ariko ko Mana mfashe, inzara igiye kuntsinda hano hantu koko. Mabuza mfatanye telefone, noneho mfatanye telefone yanyica, yamaramo umwuka. Mfite ubwoba. Alo, alo, alo! Yego, ntabwo wamenye nijoro. Hari ikintu nashaka kukubwira rwose rwose, nkeneye ubufasha bwihuse, inzara igiye kunyica. Umva wumve yuko rwose bimeze nabi, niyo wanyohereza 1000. Aha mugongo waracitse, warankubitagura imigeri yanyishe urupfu n'agashinyaguro, dore n'amaraso yanshize mu ntoki. Ndakwinginze rwose, nkeneye ubufasha ku buryo ntanabasha no kugera hanze, ahubwo ngira vuba ataramfataniye telefoni ngo amaremo umwuka. Iyi leta njya kuyabikuza. Ahubwo nta kintu nshaka kukubwira rwose, mbabarira pe, mbabara no ku bisubizo naguhaye cya gihe. Hari igisubizo nshaka kukubwira, ariko nyine nzakikubwira turi kumwe. Ngirira vuba bose, ndapfuye pe, igifu kinyweye nabi. Urakoze cyane. Reka njye kuyabikuza. Sawa sawa. None se muzaze ryari? Sawa sawa, urakoze. Reka ngende kuyabikuza ataraza, yahita yanyica. Ndayabikuza. None se ko inzara igiye kuntsinda muri ubu rugo? Mwese ntuzi twabigenze gute? Reka natwe turi abantu nk'abantu. Yasanze ari n'ubugoryi nakoze kabisa. Baranyikundiye, ikibazo kiri he? Ubu se ko kitanga bwo twahinyutse urupfu n'agashinyaguro, ni gute ngiye bose anyikundira? Ahubwo reka njye kuguruka. Umaze twese tugiye gukorera ntabwo meze neza. Nese uvuye he? Mvuye mu rugo. Kurira se ngaho Paul sheri, Paul icyo kumbwira mbwira ngaho. Wabaye iki? Vane. Ndashaka mama. Ngaho wirira nyine, ngaho wirira. Siko mbona wananutse sheri, cyagenze ute? Papa niwe twima ibyo kurya. Iki? Ngaho wirira umbwira. Ni iki kindi yabakoreye? Yirirwa nadukubita. Kiriya kigabo nta mutima kigira we. Hano yanjye warananutse. Hano ukuntu usara. Mama ari hehe? Ceceka turajya kumureba ngaho, ceceka ceceka. Sinzi. Ngaho ceceka ceceka. Ndashaka mama. Reka nze mama ndajya kumukwereka. Ngaho wirira. Sinzi. Sinzi. Ikintu cy'ikigabo gifata umwana gutya cyaramubyaye. Reka hashizemo. Tuyigendere ngaho njye kukwereka mama wawe. Ceceka. Nabibonye. Nabibonye. Umugisha wawe rero ntuzajya uzajya uheramo hano uhita upfumbata. Papa uzajya uzuva hehe? Umugisha ntabwo umugisha ugenda ukawutoragura. Umugisha ni nk'uko duhuye hano. Ni umugisha. Ndakuzi? Oya. Uranzi? Oya. Ejo hawe ni heza mwana wanjye. Ariko inyuma aho uvuye hari habi. Hari habi rwose uravuga? Hari habi pe. Undi wari ugiye guhura n'ibizazana ariko ibyo ngibyo Imana ahubwo nahuye nabyo. Ceka ahubwo ndakumva rwose. Oya humura. Humura mwana wanjye. Igendere. Igendere mwana wanjye. Imana igiye kukugira neza. Maze urakoze cyane. Yego. Dore ndahiri mabuja ngo arankubita inkonji arye ndya anjye kwirira imbuto. Sha umva ndakize birarangiye. Aha naheze uragenzwa n'iki none? Naguciye iwanjye uragenzwa n'iki? Sinakubwiye ko ntazamucika. Umva rero nkubwire, uraba utazanywe n'ibintu binyariza mu mutwe. Ubu ndumva afite stress nyinshi, nta nubwo nabona ukuntu nzibara. Uba ugenzwa n'amahoro. Erega stress ni wowe uzitera. Mbwira ikikuzanye, igihe stress zanjye ntabwo bikureba. Mbwira ikikuzanye, uyu mwana bite? Kumba nambaye n'inifomu. Turashaka ijoro. Inde? Juru. Ni wowe iki se Juru? None se nabyo bigiye kuba ikibazo? Ndi kukubaza ngo ni uwiki, ntabwo se wansubiza? Ni turamushaka. Ni uwiki nyine mbwira. One kuba kumuhamagara. Mbwira ze ibindi urabimenya. Hari ahantu yibye se, hari ahantu yafashe ideni muje kwishyuza. Ntabwo tuyishyuza hano se. Mubwira ze ahubwo turamushaka. Juru! Juru! Indangwino urebe mwene nyoka aragukeneye da. Amva mbese. Va wumve. Wini. Juru bite? Ni byiza. Mama. Ukumana. Bani. Ngaho da. Bani. Aho mwana wawe. Wini. Bani. Nuko mwabaye. We bite? Juru. Uyu mwana ngaho. Karize se. Humura mwana wanjye, humura wambonye. Juru. Uyu mwana se karize? Bane, humura mwana wanjye, ndahari. Ndahari. Wini.